Aya niyo mabanga atatu yaguhindurira ubuzima nawe ugatera imbere nk'abandi. Akenshi na kenshi iyo dushaka gutera imbere ntabwo twita kuri aya mabanga atatu. Amabanga atatu iyo uyakoresheje neza se iyo uyitwayemo neza uhindura ubuzima. Ibanga rya mbere kwigirira icyizere. Iyo ushaka guhindura ubuzima urabanza ukigirira icyizere. Buriya nta muntu wakugirira icyizere utabanje kwigirira icyizere. Iyo wigiriye icyizere ushobora no kuba wavuga uti icyo nakora cyose kigomba kuba cyanyuramo uko nyifuza, kigomba kuba cyaca mu nzira zose nifuza ko cyanyuramo. Iyo wigiriye icyizere buri kantu kose ukoze karubahwa kandi kagakundwa. Ni ukuvuga ngo rero ibanga rya mbere ni ukwigirira icyizere, cyane ko iyo utigiriye icyizere abantu benshi ntabwo bakwizera, kuko ntabwo umuntu yaza ngo akwizere nawe ubwawe utiyizera. Urugero naguha ni nk'uko wajya gufata inguzanyo ahantu runaka bakakubaza ati se wowe wizeye neza yuko uzayishyura, ugahita usubiza uti nzagerageza. Iyo usubije kuzagerageza akenshi na kenshi bakubonamo yuko nta cyizere wifitiye. Aho ngaho ni ahambere. Aha kabiri gukoresha neza umwanya. Akenshi na kenshi twebwe ibyo dukora byose usanga tutabiha umwanya. Niyo tubihaye umwanya tukabiha umwanya utari uwa nyawo. Ntabwo uzabyuka mu gitondo ngo ubyuke wicaye, ubyuke uri mu makadita, ubyuke urimo gukina urusimbi, none urangiza ngo urajya gufata isuka ujya guhinga saa tanu. Aho ngaho uba wacishe. Ariko iyo wifashe ukavuga uti mu gitondo ngomba kubyukira mu kazi hakiriho amabeho, noneho izuba ryamara kuva nkahita ngira gute, nkahita nduhuka. Kenshi na kenshi abantu bumva yuko ngo kujya mu murima, kujya gucuruza, kumva ine ibintu byose ngo isaha watangira iyo ari yo yose ngo wakora. Oya, ubyutse kare aba yagutanze kureba izuba, kandi umuntu agutanze kureba izuba agutanga no kugira gute, no kubona imirasire yaryo. Rero koresha igihe cyawe hakiri kare. Ibyo wakagombye gukora ejo bikore uyu munsi, kuko ejo ushobora kuzaba utagihari. Rero ahangaha bakakubwira ngo gukoresha neza umwanya wawe ufite, iminota yose ufite byaze umusaruro, keretse cya gihe wafashe umwanya wo kuruhuka. Aho ngaho ni ahantu ha kabiri. Ahantu ha gatatu kwigira no kudacika intege. Kwigira no kudacika intege. Kwigira tuvuga akenshi na kenshi abantu benshi bifuza yuko ngo gutera imbere ari ukumva yuko abantu bagize gutya babafashe ku kaboko kugira ngo babazamure. Yes, ufite wo kuzamura it's okay, ariko se ni abantu babayeho bakaba batarigeza abantu bo kubasunika, bo kubafata ku kaboko, bo kubazamura kandi bakaba barateye imbere. Ahangaha rero bakavuga bati kwigira no kudacika intege byo bintu byatuma nanone ugira gute, ubaho wishimye kandi n'ibanga byaguhindurira ubuzima. Kwigira ntabwo uzaza kuri njyewe Sam ngo wumve yuko ari njyewe uzakuzamura, ntabwo ari njyewe uzagufasha gutera imbere, ahubwo ibitekerezo byawe, imyumvire yawe, ubushake bwawe nibyo bizagira gute, nibyo bizakuganisha ku ntsinzi. Akenshi na kenshi nanjye ubwanjye ndimo tujya tugira imyumvire yuko abandi bantu bagomba kuba badufasha. Urugero ngiye kuba naguha ni kwa kundi usanga umuntu ni umucuruzi ariko akazajya abwira abacuruzi bagenzi be ngo nanjye ngo muzajye munkundisha abakiriya, muzajye mubabwira baze baneze imbere. Baba bakureba ahubwo icyo baba bategereje ni ukureba ese wowe uhozaho bingana iki. Kuko umuntu ntabwo azaza iwawe uyu munsi ngo asange bizinesi irafunguye, ejo asange harakinze, ejo asange watetse capati, ejo asange ntazihari, ejo asange iwawe ufite icyayi, ejo asange nta cyayi ufite, nyine ngo azagaruke iwawe. Hozaho kandi wigire ndetse ntucike intege. Ni ukuvuga ngo abenshi iyo tujya gutangira imishinga, bwa mbere ntabwo uhita ubona abakiriya. Ako kantu baza ugashyira mu mutwe wawe. Bwa mbere ntabwo uhita ubona abakiriya. Urugero naguha, uzarebe nk'umuntu wimukiye muri karitsiye yanyu agashyiramo wenda iduka. Akenshi na kenshi hari igihe bahita baza bihuta. Uko baza bihuta rero hari n'igihe bagenda bihuta. Urugero bazaza kubera ko bagukumbuye. Hari abantu bakunda nyine abantu baharara bakagura iwawe, nyuma y'iminsi nk'ingahe bagasubira ahandi bari basanzwe bagura. Icyo ni icya mbere. Ariko hari n'abandi bavuga bati reka tube turetse kujya kwa kanaka tuhe turebe se ubundi yitwara gute. Aho ngaho naho ugomba kwagira gute waharebaho. Akenshi na kenshi rero abantu barakugerageza bakanga kugura iwawe kugira ngo barebe wahita ugenda, wahita ufata ibyawe, wahita ufata utwangushye ukagera kubera ko wabuze abakiriya. Ese wahita uhindura umuryango ukajya guhindura uwundi, ukajya gukorera mu wundi muryango. Ese watangira kuvuga uti barandoze. Ibyo byose ugomba kuba wabimenya ukavuga uti njyewe kwigirira icyizere, kwigira ndetse no gukoresha neza umwanya wanjye, byose ni ibintu bigomba kundanga mu nzira yo gutera imbere, mu nzira yo guhindura ubuzima. Burya ibi bintu birakonta cyane. Niba uzi neza yuko ibi byose nkubwiye
ubifite. Abantu benshi batsindwa mbere yo kugera ku ntsinzi kuko bareka kare ibyo barimo gukora, urugero ukagenda nyine, ni ukuvuga ngo iyo ugenda wiga utuntu ukavuga uti oke kanaka acuruza gute, yitwara gute ku bakiriya, aba yizeye serivisi, afite igiciro kingana gute, ese sabona yigurisha 200 cyangwa ni 100, byose ukagenda ukagira gute ukaba wabimenya. Hari igihe wimukira ahantu ugasanga isabune igura desa, wowe ugahita uyishyira kuri turuwasa, icyo gihe bazahita bagira gute, bazahita bumva yuko nyine waje ibintu byose ubihenda. Kana subscribe ni wa muhungu wanyu Sam, hano ni kuri Ibanze TV.